Twamaganye ibisambo. Duhuruze bafate. Duhuruze. Duhuruze bafate. Reka duhuruze. Duhuruze abantu baze barebe ibisambo. Duhuruze pe, kuko birakwiriye. Icya kabiri, iyi shampiyona kubera ko irimo ibisambo byinshi, irimo ibisambo bya nyir'amakipe, irimo ibisambo by'abaperezida b'ama ekipe, irimo ibisambo by'aba arbitre, irimo ibisambo by'abakomiseri, irimo ibisambo noneho abamafiya muri FERWAFA. Ubwo se urambwira ngo Ngo karimo iki? Iyi shampiyona irimo iki? Yes, reka ngusubize kandi nkwifurize ibihe byiza gukurikiranya ibiganiro bya Saga Rwanda. Nizere ko mumeze neza cyane mwese, mbahaye ikaze muri rusange. Amazina yanjye nitwa Eminyawe Icyogere, rwose niko nitwa. Ukabuye wayicyogere rero. Nguhaye ikaze mwana, nguhaye Urakoze. ikaze. Urakoze cyane. Twamagana ibisambo, tuvuze induru. Tangira ukubita ku munwa kwa kundi. Twamaganye ibisambo. Duhuruze bafate. Duhuruze. Duhuruze bafate. Reka duhuruze. Duhuruze abantu baze barebe ibisambo. Duhuruze pe, kuko birakwiriye. APR itwaye igikombe. Se buriya itwaye igikombe? Hasi ubundi mu shampiyona y'u Rwanda igira igikombe? Ese kiriya bamuretse si igikombe? Plastique bagura hano muri nuza muri Oya, kiriya ni igikombe, kiriya ni igikombe. Ese si bamaze gutwara ibikombe 20? Simbivugira kubera yuko, ubanza unyumve neza, hari abantu bagiye kuvuga ngo Oya, ni ubuhetazi. Simbivugira ngo ni ukubera ko ari APR igitwaye. Shampiyona y'u Rwanda ntigira igikombe. Ahubwo se shampiyona ibaho? Banza ume définition ya shampiyona. Icyo ni icya mbere. Ubwo wari uhereye ngo igikombe. Reka Iki ni icya kabiri. Définition ya Iyi shampiyona. Shampiyona ntabwo yujuje conditions zo kwitwa shampiyona. Ubundi yakabaye ibanza bakagenda bakiga ikintu kugira ngo shampiyona ibe shampiyona, amategeko ayigenga no kugira ngo yitwe shampiyona. Icyo ni kimwe. Ni ikindi.